amaguru mu Rwanda Ferwafa abanyamuryango bari biteze ko hari byahinduka ariko sinzi niba wibuka nasaga zabaye muri cyane icyo gihe Rwanda rusezererwa na equipe ya Guinea ya na equipe ya Guinea ndabyibuka n'icyo gihe amavubi yatinze gutaha induru z'ibinduru cyo genda nabyibuka ko ibyavuzwa ari byinshi cyane nabyibuka ibyabaye kuri mugenzi wacu Rigogarusi korere gitanga arabiye kigo cy'igihugu gitangaza makuru icyo gihe ibintu bisa n'ibizamba abantu baribaza bati ni gute kipe y'igihugu ibura tike gutaha ibura indege gutaha kuko byarinze gusaba ko bohereza indege ijya gucyura kipe y'igihugu amavubi cyo ngico nacyo ni ikindi cyakabiri harimo kuba iyi shampiyona yacu igiye kuba yasubukurwa itinze nyamara ministeri y'ubuzima ndetse na minisport ministeri ifite inshingano muri sport baratanze uburenganzira ariko nk'ishyiramwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa aho kugira ngo batange kalandiri hakirikare bakadindira shampiyona guhera mu kwezi kwa mbere yarasubitswe dasubukurwa icyo nacyo ni kindi kibazo umuntu yakwibaza kuri Sekamana ngira ngo wenda kubanga bw'ibyuma kagabo aradufasha kugira ngo mubashe gukurikirana Sekamana wongo asezeye ninde harabatamuzi ku mashusho muramubona aho ibaruwa ye yanditse asezera cyangwa asayihereza abanyamuryango urumva rero arrested ibyo ni ibibazo uwari wese yakomeza kwibaza yibaza ati se uyu mugabo nica sigiye football y'u Rwanda nica abantu bamuzirikanaho kukurebye benshi nahoze mba najye navuga ngo naba nanzamwita Vincent de Gaulle yageragezaga kukikira amavubi ariko jiska kuva uyu mugabo kuva uyu mugabo rero afashe uyu mwanya haterambere rigaragara umupira w'u Rwanda wagezeho nitera nyuma rigaragara ngira ngo urebye umusaruro amavubi yarafite mbere ubundi Ferwafa dukunze kuyipimira kumusaruro w'ikipe y'uga amavubi niho hano dukunze kuyigerera ariko kube guhera uyu mugabo yaragezwe Ferwafa usibye ko hari n'ibyemezo bindi hari uburyo bumwe ngaruka nkavuga nti kuba ari muri Ferwafa baramufashe baramuterura bamuterekaho hari undi muntu yobara Ferwafa ariko ibyitirirwa uriye hari undi muntu yobara Ferwafa byitirirwa uyu general kuko hari ibintu ubone hari imyanzuro nkaje bundi kugira ngo bongeze amasezerano mashami byabaye guhatirwa ubundi Ferwafa yakoze inama bakore evaluation basanga mashami ntagakwiye kongererwa amasezerano nkuko bijyanye n'umusaruro yari afite ariko byageze muri minispoke bati mwemu yamuzanire mu mwongeze amasezerano ari nabyo mbona ko bizakomeza gukurikirana na minispoke akagira abandi bamwe tubona bavamo inke nubwo yeguye turi kubyishimira pe ariko muri minispoke hategeze abantu barimo bafatisha nje nka Anastasi sinzi ntago numva uburyo umuntu yegura ku mpamvu zibwite ubundi mpamvu z'umuntu uyu nguyu nawe yari umukandida wa ekipe ya APR urumva nawe agize gutya arasezeye naze numva ngo yavuye mu ntare yakoragamo iki ariko mu ntare n'ubundi ntare ni za APR uretse gatora ikintu nashaka kuvuga hari ubundi ngubu ngubu uyu weguye iyo weguye wenda nko kuri Ferwafa cyaho nyine ku rwego usubira mu ekipe nyine yagutanze nk'umukandida ukaje kuyifata arasubira he ari no yampamvu kuri uyu munsi mvuga ni Ferwafa cya abategura amatora yo gushyiraho abayobozi muri Ferwafa kuki bataza wenda ngo begere abantu wenda nk'aba Trump nk'aba Kennedy nk'aba Hage n'abantu bari mu mupira ahubwo umuntu yakwibaza abo ngabo bavuga ngo baje gutorwa se koko cyangwa n'ubundi aferi barazanwe nahoze mbona igihe ajyaho ha komite yose yakoranye na De Gaulle yari irahari ni nayo yakoranaga nayo ubu ngubu
niwe warurimo mbese n'uko no afata abantu bari kuvuza ingoma hakaza uwo kubanima gahinduka kandi nabyo ntabya azinyi nubwo urumva azagendera mu cyuka cyababandi ubwo bivuze ko nta kintu nje nari niteze gihinduka kuri de Gaulle nabona akuye kuhava pe akuye kuhava ni yatorwa hari sinzi ikintu byari birangendekera harimo ariko nkibona ko nyine komite yose ari nabona ntazindi mpinduka ziraza kuza kubaho ari nayo mpamvu kuri uyu munsi nsaba abantu bashira amatora cy'abantu bafite aho bahuriye na ferwaf mudufashe mutwumve amuntu wese wayoboranye n'uyu urayibuka uriya mudamu wakoze skandari wagiranye ibibazo n'amanyamakuru nawe ari muri komite igize iri ari muri komite ya ferwaf uriya madamu rizi nkavuga nti bas ni batwumve nk'itangazamakuru batwumve bavemo bose ubundi hazema abantu bashasha tumenye ngo football igiye gutangira mu ndi bushasha hanyuma Habyarimana Matiku wari vice president we nabaye president wa equipe ya Espoir FC uyu mugabo kumahirwe menshi biravuga ko ariwe ushobora kuba president w'ishyirahamwe ryo mupira amaguru mu Rwanda ferwaf mu gihe cy'umwaka umwe warusigaye komite isigaye iramugirira ikizere cyangwa nawe baravuga bati ntabwo twakwemerera ko uyobora ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru twitwe ko tugiye kuba twasubukura shampiyona idafite umwungeri idafite umuyobozi twitwe ko tugiye kuba dufite federasiyo mu gihe runaka tutazi idafite umuyobozi birashoboka ko Matiku ashobora kuba yasigarana uyu mwanya biramutse nta gihindutse ese we aramutse awufashe hari icyo ashobora kuba yahindura cyangwa se yakomereza mu kirenge mugenzi we yararimo nubwo wenda turiweze kubigarukaho mu ibaruwa ya Sekamana Mukanya ku mitekerereze yanjye yavaho ariko bijyanye nuko nyina abonye ko mugenzi we havuye ndibuze gutekereza ko ari buze guhindura akamenya icyo gukora byanze bikunze nabo hari byemezo bafataga none hari icyemezo cyanyije igihe bamanura bigesera na gicumbi ni bugesera se no ni gicumbi gicumbi na heroes igihe bayimanura nibuhaye ikikombe ya APR itarasoje imikino uramanura gicumbi na heroes kuberiki ibyo byari uruca abana ku buryo wazana n'umuntu utazi umupira agahita avuga ati kabi ubwo niba champion isubi kiwaho yose nagume mu murongo yararimo hazamuka andi makipe aza kwiyongera kurayo cyangwa se nandi ari mu kiciro cya kabira gumeme ariko nyine ntatandukiriye ku kibazo warumbajije uko mbibona ni yarahaguma aragerageza gukora neza nyine kuko azi ibyo mugenzi wazize ntabwo uko biri ntabwo biraguma uko bari basanzwe bameze wenda kuri icyo ngicyo warukomoje cyo gusezera equipe ya gicumbi na heroes kamanuka muri deuxième division kwibukiranye neza ku ruhande rumwe shobora kubyumva ariko kurundi nabwo simbyumva kuko akotezi hari nebyiri kandi impamvu zirumvikana icyo gihe ubundi bitewe n'ibihe runaka bitunguranye cyangwa se na periode iri force majeure ntabwo ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru muri Afurika CAF ryigeze ritegeka amafederasiyo ngo bakore gutya na gutya bari bafite uburenganzira bwo gutanga igihombe cyangwa se ntibagitange cyangwa se bakavuga ati championa n'ubundi ibaye imfabusa tuyigizanire kuburyo bakongera kugaruka ku ruhande rumwe nibyo umutoza wa gicumbi bana mwana kamarade yaburanye cyane n'abanyamuryango bamwe na bamwe ndabyibuka bifuzaga ko gicumbi na heroes zaguma mu kiciro cya mbere hanyuma ahubwo ikiciro cya kabiri bakareba ngo nizazamuka cyangwa se nabyo bikabanire byarashobokaga hanyuma komite nyobozi ya ferwaf igena ko gicumbi na heroes zimanuka iyo ni decision ire infinitive navuga yababaje abo banyamuryango byanateje mwuka mubi ariko abanyamuryango gicumbi ijambo abanyamuryango bari bemeje ko ayo makipe atamanuka atamanuka ariko kubera ko nyine nibyo bakubwira ngo kenshi ajya avuga ngo umwami ntiyica hica rubanda ariko umwami kiragiye yarishe impamvu umwami kiragiye yarishe abanyamuryango basabye ko gicumbi na heroes zitamanuka ariko nka ferwaf nk'abayobozi bafite izo nshingano cyangwa se buranye nshobora kuba ndahangana sitazi nitwa wenda ngo nshinzwe iki n'iki
niyo mwatakamba gute ntabwo nabyumva ubwo decision ndi bufate niyo ngiyo bagena ko gicumbi na Hirozi zimanuka ndabyibuka gicumbi na Hirozi zatanze kirago muri tasi n'amafaranga ariko icyo gihe ngo baragitanze n'amafaranga ngarashirira sekundu byagenze Ferwafa uraseka man yararegeye arababwira mwebwe mugenzi ibintu gake tuzabarekira mu kicyo cy'ambere kaho nyine itariki ya benda kwegera itariki arabakatira ndabyibuka yabakatiriye kuri televiziyo imwe ntibuka neza akuvuga ati byarangiye ntabwo mu kigize ariko niwe watumye batajya gutanga icyo kirego ibintu byo mu mupira w'amaguru nizigirizaga dukeneye abandi bayobozi bashyashya hanyuma wenda kubanga bw'ibyuma kagabo adufashe adushyiriraho ibaruwa rwose adushyiriraho ibaruwa